Hano nk'uko bizi ni isoko mpuzamahanga, ni imurika ry'ibikorwa byose bijyanye na bizinesi y'indabo. Kuri stand y'u Rwanda rero dufite companies ebyiri nka Bella Flower na Bloom Hills. Harimo serivisi zitandukanye nk'iza leta zifasha iyo sector nka NAEB. Hari ahandi mwagiye mubona harimo na batanga serivisi zo kwikorera cyangwa gutwara indabo, transport. Hari abandi bajyanye n'abagurisha ibikoresho bikoreshwa mu ndabo. So, hano ni uruhurirane, ni imurika z'ibikorwa byose bijyanye na bizinesi y'indabo. So, hari n'abantu rero baba baje no gushaka ku isoko, baje gushaka indabo nziza bazagura bakajyana ku isoko mpuzamahanga. Dufite stand nziza cyane, dufite abakolete baje hano barimo babisobanura, dufite abashyitsi mwabibonye bakomeje kuza badusura. Dufite indabo nziza, turimo turasobanurira n'abandi bantu batazi neza u Rwanda. U Rwanda rushobora guhinga indabo, hari abantu batabizi cyane. Buri mwaka turagenda tubona abandi bantu benshi tugenda dusobanurira. Iyi minsi rero 3 biri hano ni ukugira ngo dusobanurire n'abandi bantu, tubashe no kugera ku bandi tutagezeho mu gihe cyashize. Dufite indabo zimaze kugera ku isoko, indabo nyinshi cyane. Abantu bamaze kumenya ko u Rwanda ari igihugu gishobora gucuruza indabo, n'Abanyarwanda bakwiye no kumenya yuko indabo ari bizinesi, no mu Rwanda tukaba twagira n'abandi bantu bakora bizinesi mu ndabo, tukaba twagira n'Abanyarwanda baza bakanabyiga, bakaba bagenda bagakora ishoramari mu ndabo. Ngira ngo ubu dufite kampani zitarenga 10 zihinga indabo. Bamwe bafite bizinesi gusa zo gucuruza mu Rwanda, ariko iyo urebye hano hirya no hino, isi yose iri tayari kuba yakwakira indabo z'u Rwanda. So, hano rero icyo tugamije ni ukugaragaza yuko u Rwanda dushoboye kandi tugira indabo nziza. Hano tuhari nka team y'u Rwanda, turi ambasade, turi NAEB, turi abahinga indabo, turanasobanura n'uburyo ushobora gukora bizinesi mu Rwanda, ukaba wanatangira bizinesi mu buryo bworoshye mu Rwanda, bizinesi y'indabo. So, nibyo rero turimo dukora hano, byatangiye neza. Turishimye kandi twizeye yuko muri iyi minsi ikurikiraho biza gukomeza kugenda neza.